mwese turabashimiye ubwitabire bwanyu aha mwese uko muri aha twari muri hano kubera message mwakiriye yo kumurikirwa umuntu wakoze ubushakashatsi kubijyanye na transport kubundi buryo mutari mumenyereye umuntu rero niwe ugiye kubitubwira neza nkeka yuko muri buze kubyishimira reka nagera hano mwese tumwakirize amashyi menshi cyane ni Mr. Dubrové, you're welcome on the stage. Ndabashimiye murakoze mwese ndabashimiye kandi ku bwo kwitabira ubutumire nkuko MC abivuze amazina nyine nitwa Hirwa Dubrové nkaba mfite umushinga nifuzaga kubagezaho maze imyaka ibiri ntegura ni umushinga ujyanye na transport ushaka kwibaza se ni transport mu yo mu ruhe rwego y'ubutaka yo ku butaka yo mu mazi yo mu kirere bangu ni transport yo mu kirere ushaka kumva transport mu kirere yango ni indege cyangwa cyoya n'uburyo nice ndatekereza ngendeye ku kunyoni kubisiga uburyo bigurukamo mbona ko dushaka twayifashisha n'umuntu akaba yaguruka How said Dubrové? What's wrong with the initiative of the family job in the room? Never chill. Over in the way, we should have come in Gufata or Sindri Muhammad office of Sri Mukas. Where was your Sindra? Should have been a good custom Frank Mubitano, need to end up cut of Frank Mubitano. Was the one at Mubitum has a great Kumushara. No, the Nija who just a kind of now and then since the end you could take his up. Teaches which reports now was a Kurana paid or Yavako's wife. Navigation. Go home! Mushinga imaze imyaka ibiri ndi kuwutegura. Cyo? Iyo myaka ibiri yose? Uziko buryo ukaze. Imyaka ibiri utegura umushinga. Ubwo si uwo mushinga umeze nshyiramo make n'umva umushinga. None ubu n'akazi. Nagasezeye ko agasuzuguro ka bose atsanga kukazi ngo nasinziriye ankati ibihumbi bitanu nsanga kukazi ngo nasinziriye ankati ibihumbi bitanu nibyo bimaze kungera bitanu ku keringwe uyu ko nasinziriye atsanze nsinziriye ku kazi bitanu byose cyane ukaryikisha none se wowe uri w'intera mbwira uwo mushinga ujyanye ubuse nguhere wowe umushinga amabwira ni miliyari none niho uri kubarirwa wewe mbwira umushinga ujyanye n'igihe se reka mbanze nkumvishaho gato mbere wumve kwanza mbanze nkufite ibintu by'amafaranga kugira ngo tugendane neza nibura hano mu gihugu turi abantu bangahe urasese nka miliyoni cumi n'ebyiri na magana aha tuvuge wenda abatunze telefone ugereranyije hano mu gihugu kuko na telefone z'igihumbi n'iza bibiri ziraboneka ntibona rero baba ari nk'abangana abageze nka miliyoni eshatu gutyo hafa dufate miliyoni esheshatu miliyoni esheshatu abo bantu ni bakeneye telefone no kuba bakeneye na transport ni ngombwa tubibare muri iyo sansi noneho iyo transport nashaka uburyo bwa transport ngiye nakikoze nshaka gukora ni ukuvuga ngo buri muntu wese yatanga senkanti mili nibura ukurikije ku buryo bufite akamaro kuri wese senkanti mili fata senkanti mili ukube na miliyoni esheshatu z'abaturage ayo ni amamiliyari none urabona kuba nakwicara nkareka akazi nkapanga bizinesi ega abantu bakira ni uko bitangira abarize bari baciye bakiga imishinga minini ifatika imyaka ibiri yose kuko uriya bufaranga bw'uriya mugabo uri guhatakata ngo nasinzire no ni ukuvuga ngo ni umushinga ujyanye transport ngo ujyanye n'ibintu byo kuguruka kuguruka ni ukuvuga ngo urabona ko igisiga kiguruka n'umuntu akajya aguruka urumva bizahita bikora ibintu byinshi abakoreshaga yaba imodoka cyangwa esansi zavaho parikingi zavaho kuko uzaguruka ugera ku kazi kuruka ujya hehe yampaye abagendera ni ukuvuga ngo ni ikibazo cya transport ku butaka no mu mazi nta kuntu rero batazagana umushinga wanjye umushinga kari gitangaza honyine kandi rero kuko kugira ngo ubashe kugurukisha ibyo ngiye gutegura bisaba ko nibura uzajya uba ufite nka
nabita nka pereme bagomba kuba uruhushya rwo kwemerwa gurutse kuko bisaba kubyiga uko umuntu yiga igara kiga imodoka kiga iki ubwo none ushatse kuba ko hazaba harimo na ntuza na bazajya bashyiraho naho na pereme byose yo urumva ni ibintu bigiye kujya mu bizafata inzego nyinshi wala inzego nyinshi ah umushiga umushiga kare gitangaza uburi impamvu naguhamagaye ndagira ngo ushyiremo umugabane tesalo dubro rosinzire nanone ako uba muzima saa 5 reba ku isaha ya saa 5 utaragera ku kazi saa 5 ndahora nshimisha kukira none usanze ntasinziriye usanze natinze kugera ku kazi ubwo se ubwo urankata ngahera ubundi business ni ya papa wawe ni ya nyoko ni ya ufitemo shares ya ninde abikubwiye sinya contract wigeze usinya contract yose uko ushakiye ariko nawe urasetsa boss ariko ukeka uko watekereje umushinga ukaba kama akazi wumva ko nawe ntajya ntekereza nawe nkore yanjye business ubundi ujya ubwenge bwo gukora neza utaragera ku kazi utekereza iki wowe ubundi ahubwo reka nkwereke ngiye ko ndi n'umuboss mwiza ndabizi hariya ntukora ntibakora ingeze 300,000 genza ngo 400,000 ndi gukora umushinga nzagwama akazi nzangu 400,000 kana akumira roro bo makazi kumbe gusinzira hanga we rugurota izo ndoto zawe zihora zigu bintu biri impossible possible how ni gute wowe how do you think you can give me a job eh kandi nge ntawo zagukata ngo nuko wasinzire mu kazi rumva Niriwe mu kazi nibwo nari nyegera murugo nkiparika impamvu ngo uhamagaye rero hari umushinga nari mfite nashakaga kukugezaho kandi ni umushinga rwose watugira umumaro kandi urimo amafaranga menshi cyane okay nyuriramo gato ku mushinga numve okay muri make wenda reka sinzi uko nakubwira wenda ariko twaza guhura nka kuganiriza uko maze mwaka ngari maze mwaka gatatu wa kane maze guhamagara kugira ngo ndi kubwira ba bantu banjye kandi nzi ko babasha bafite ku mafaranga ni ukuvuga ngo ukuntu umushinga umeze ni umushinga ujyanye na transporo yo mu kirere ni ukuvuga ngo ni ukuguruka mu buryo hakora inyoni ziguruka cyangwa ibisiga ni ukuvuga ngo ni umushinga amaze imyaka ibiri mutegura ndimo ndabyumva ku magambo nyine uko binsobanura ndabyumva ariko se uri confirmed ko ibyo bintu bikora kwe wenda gake bya wumve kwera ku kubuku ku rande rw'ubukungu bihagaze fata nk'urugero yenda igikoresho cyacu giteshe agaciro k'50,000 n'urugero nimo nguhereze twa agaciro k'50,000 ufate n'abaturage wenda bagize abaturage bagize ubutaka bwacu numa nka 12 hari fatamo wenda 1,800,000 twere 1,800,000 twete wenda nibo babitabiriye uyu mushinga fata 1,800,000 kuba ni 50,000 urumva ari amafaranga angahe aha nibyo nakubwiraga rero oya ndakubuzi kuva na kera nkunzi uwo mutekinisiye ariko sayi we washyiramo shares nibura tutajya ku mafaranga make kuko sindamara kubitunganya neza wabukizemo nka 1,500,000 ukayiverisa kuri konti nagwa nimero de konti ugashyiraho 1,100,000 nta kibazo cy'amafaranga gihari nanabwira kontabure wanjye akaza kuyaverisa kuri konti yawe ariko ntago nshobora gukora ereri yo gupfa gutanga amafaranga tu ntabonye ibintu bifatika
Okay, ntacyo ntacyo bwo wenda waza kuyaverisa umaze kuyibona ndumva aho utari kwitugenera neza nimugora tuze guhura ko hari inama nabo bagenzi bandi bagiye batanga hanyuma umva uko bimeze den numara kumva bivamo neza nta kibazo ntabona forosa hanyuma urayishyura ese ubwo urumva napfa gushora amafaranga nazi ukuntu bimeze shaka umunsi ubanze unyere kuko iyo proje imeze ubone gushoramo amafaranga none se washora amafaranga mu kirere nyereza nimero do konti yo kuyaverisa nimugoroba ubwo urambwira igihe inama iri bubeto yeshi nimero do konti ndaje nyikoherereze nimugoroba turabonana sawa wongeye kwirirwa bashimiye uburyo mwitabiye inama kuba nabahamagaye mukaba mwabashije kuba mwaboneka tubire mwabubahirisha impamvu nyamukuru turi hano ni ukugira ngo mbagezeho wa mushinga umwe nagiye mbabwiraho mwese nagiye mbabwiraho muri nshamakeya ndetse nkabashimira ale arewe yahise abyumva vuba ndetse uyamaze no gushyiramo shares amafaranga yashinzwe konti umushinga nawo ufite ukesimfite wenda ibitabo byinshi sinapine byinshi byagomba kubira hari kera bakeye buri akora yose yagenda arebamo arebe uko bimeze by'uwo mushinga hanyuma nyuma wese anabaza wenda aho niba aje arishyigira bitari ku atari gusobanukirwa neza kuri uyu mushinga amapaje menshi ariko uretse aragenda areba mwongeye gusoma mwerekanira kimuza wenda ntangiye kubyo umushinga ni umushinga maze imyaka ibiri ntegura ubwo rero hari aho umaze kugeza aho umushinga ugiriye ubu ngubu ni uko umuntu ashobora kuba yahaguruka ariko ahagaze ahantu hirengereye nkaba ndi gutegura ubundi buryo ariko niyo mpamvu ngira ngo nkeneye inkunga aho umuntu ajye kuguruka ahereye ahantu hirengereye ahubwo aguruke aho ari ntujye ku kazi ibisabwa ujye kureba ahantu wurira ubone uguruke ugende ujye ku kazi ni ukuvuga ngo aho niho nari mbashe kugereza uwo mushinga ariko hamwe n'ubufatanye tugiye kugirana bihita bishoboka bihita bikorwa ibintu ku gitabo biragaragara birumvikana hari ahantu waba warabikuye cyangwa se mbere y'uko njya kuguhereza amafaranga kuri konti sampo ringa wumva minsi ubikoze hari aho ugereje ndashaka uduhe sampo mbere y'uko ntanga amafaranga bamenye n'icyo bitangiye nicyo nimba mwaza tugashora amafaranga harimo amafaranga ariko ntabwo ushora amafaranga ntabwo aricyo kibazo ariko urayashora ntabwo umenye ngo niyo tuyashyira wowe nk'aho wamaze gushyira amashanyarazi ku bikusanyo ku wabaye kompeke ku bintu hari ukundi ku rubyumba bitandukanye n'uko tuba tubyumva mbere n'ubwo byizeye hari ukundi abyumba bitandukanye n'uko tuba tubyumva nabonye hari mugenzi wacu nawe usa nk'uri kubyumva neza sinzi nawe ko wenda nibwo kuba dusobanuye ari bimwe ariko ngende wumva dukeneye kubona sampo kurusha ibintu byose twereke nyine n'ako gato wakoze turi kuguruka mbese ibyo bintu bifatike amafaranga tuyajugunya mu kirere ariko njyewe nkurikije bizinesi isanzwe nshoramo amafaranga yanjye iyi ntabwo nashoramo kabisa rwose muranyihangana ndi kubona n'amasaha yamfashe ariko oya nta ntabwo ndimo aho nta kibazo nta kibazo ko twe dusigaye ntabwo twacika intege ko mbibona njyewe babanza abagereka isambu icyo kintu cya mbere nshaka kubona dore ibindi bintu byose ibindi turakomeza nta yandi mananiza niyo sambu waba ugereje noneho biroroshye ibikorwa birivugiye yewe ufitemo akantuza agapira nambare n'icyo gikoresho nakoze hanyuma mbereke kugira ngo ushore amafaranga wumva mukire ku mutima nta kibazo kidatinze rwose hano ahangana twabona hirengereye gatoya nazamuka deni tuyashyira
aramushingura rya urumva nababwiye kubivuga ni kimwe no kubikora ni kindi okay zamuka neza utamanuka komo nagiye kugasana kina ratwiri aya nabwo ariko muri kije ibitekerezo yampaye uramushingura no pfira aho ngaho shaka cyonzi cyo buri aho okay birashoboka ko shaka gutungana nkamenya ko nishyuriye ukuri ariko genda sha genda sha wundi wabitekereje ute sha eh ku rwego aha uhanga cyokora reka turebe ariko okay ndabibara mbibonze genda turebe disiyo bamushinga ariko ukiga nuko tuzajya tugenda tu aho kuzamuka ahubwo tugahera hasi oya umva mbabwire ahubwo mushoremo amafaranga menshi uramushingura rya aya oya hariya amafaranga yaboneka ariko reka tubanze turebe ko bishoboka niyo mpamvu yatubwingurika twereke reka banza twereke rero ko ari ibintu bishoboka birumvikana ariko ndabona nta musaruro rwose yego tumuna guruka gatere nuri bya bintu ko birya nababwiye reka turebe ndabona ibirenge biva hasi ariko nta eh witonde ariko Uyale. Ndimo ndakumva. Ariko koko wajye ubu umugabo uhamye kweri. Ubu miliyoni imwe n'igice niyo uri kureklama. Nimba twakoze umushinga ugashya. Wakwakiye igihombo koko. Nari navunitse ukuguru naratuje. Akuza amafaranga amaze gushoramo nanjye buriya. Nimba dupanze umushinga ugahomba. Wikumva ko igihombo udashaka kucyakira. Nimba wanyandikiye kwampa amafaranga. Uzajye kundeka. Sikigariwe.